This is behind say. Yo man, this is behind say. Yo man, bamwise Kennedy, bamwita Byusa. Cameraman. Yamani. Yeah man, nawe wakinjiramo cameraman. Bene cameraman wadufashije uyu munsi. Yarik. Iyi filimi harya bayita nguki? Iyi filimi si ukuntu bayita. Iyi ngiyi bayita Igicucu cy'Urupfu. Ntabwo ari myinshi cyane, musaza. Ni iminsi mike cyane, iminsi itarenze 15. Igicucu cy'Urupfu episode 2. Iyi ni 2, 1 ntabwo barayibona, tuzayiuploadinga ku cyumweru. Komanda twimanukire. Ariko iyi setting ya Canon nayo, iyo Nikon urabona bivamo. Ahana nabi, uzi ukuntu irema amana. Ariko none se Ferena yagiye man? Ferena, uzi ko ari ufite tripod turi bukoreshe? We Ferena! Nibyo byari birimo. Benzi uko bikomeje. Ferena we! Zana iyo tripod ishaka tujye kubakamera. Ok, twagiye twagiye. Kamerama. Yo man, biravamo fresh man. Uyu mujamu ufite itara se? Yeah man. Cameraman. Yes. Ready? Tujye kubakamera. Ntituvangira man, mwagigiramo. This is behind say. Yo man, yo man. Bamwita Byusa. Cameraman. Yamani. Yeah man. Wakamejeje. Bamwita nde? Cameraman wakamejeje. Yo man, yo man. Kennedy yaje kuvumba. Edamuru nawe yaje kuvumba. Yo yo yo. Ngo mumwitege ngo muri kiyarya. Muri Yeah man, yeah man. Bakwitege. Ay, uyu mupeta harya bamwita nde? Harya bakwita nde? Yeah man, yeah man, wewe bakwita nde, sister? Soso, nabonye uzi ibintu. Bamwita Soni. Yeah man, Byose akunda ifoto. Kunda. Yeah man, bagucanira itara maze ngo ufotore. Yeah man, yeah man. Ngiye kubafotora, yeah man, yeah man. Ndagira ngo bakoreshe interview. Yeah man, ni ifoto man. Ese bite byawe? Byose bimeze gute? Fresh. Amakuru yanyu? Shana ni meza tu. Nawe wakinjiramo cameraman. Bene cameraman wadufashije uyu munsi. Yeah man, yeah man. Ari kumwe n'umukobwa wacu utwika. Harya bamwita Fofo. Yeah man, yeah man. Bose urabona ko kugira ngo nkwereke uburyo urwego ibintu bigezemo, reba kamera ziri muri iyi filime. Urumva? Zose bayereka Marike, bayereke Marike. Iyi filime harya bayita nguki? Iyi filimi si ukuntu bayita. Iyi ngiyi bayita Igicucu cy'Urupfu. Igicucu ngaho. Urumva ko iraza iratwika muri ino minsi, muyitege. Mu minsi ingahe? Yeah man, yeah man. Mu minsi ingahe? Ntabwo ari myinshi cyane, musaza. Ni iminsi mike cyane, iminsi itarenze 15. Igicucu cy'Urupfu episode 2. Iyi ni 2, 1 ntabwo barayibona, tuzayiuploadinga ku cyumweru. Yeah man, yeah man. Ni izina ry'Imana, ni izina ry'Imana. N'iyi ni kamera irimo gukora iyi ngiyi. Yeah man, yeah man. This is behind sir. Yamani. Yeah man. Bamwise Kennedy. Yeah man. Abapanga. Yeah man, yeah man. Nayo bayiteke, bayita Kadogo series. Ngaho barimo arimo kwamamaza. Bamwita arya mu nyuma. Agacupa sinjye rwose ni agacupa kwiyetezanaye mu mafuti gusa, sorry, ni agacupa, ni agacupa, ni agacupa. Nese ibintu byo kwinyesebura se ntabwo ushobora nyine? Ndayambaye. Ntabwo ushobora n'ibintu byo kwinyesebura nyine kwaje ahantu mu gashyamba. Ibi byose n'uyu nguyu ni we. Mpagarikiye, urampagaritse so nandi ku rwego rwawe. Yesu we! None se dore ino phone. Nta soni n'ikindi gihe utazongera no kumenyera umuntu. Aranobaguye we, aranobye we. Ah.